Umukobwa aza abonye iteka ryose kora ku kipaji, akubitse bandi umwana w'ingagari. Mukuru we rikara akajya muri uno mujyi, abandi mwatake. Mwatake iki? Panga bikanga subona watara bano bikanga muri kigo cy'amashuri. Umusore bazanye muri rubanda yashaka kuvana ubwoba mu mitima y'abaturage, yize ngo ari pasi, arakurikira urebe. Abandi bariruka, baramuzi, baramuzi. No niba ari icyo akoze, niba bigenze biti, tubonye afata ipanga, niba yishe umuntu, barakurikira, kurikira urebe muri karitsiye to Gatyata Kanyonyomba, barakirukanka. Umusore atinyitse kugera hano, bano barakiruka, kibunamo amaguru, kibunamo amaguru. Biragenda biti abari abakenguzi kubona iba mu kire ingagari irimo muri karitsiye yirukanka ko twabategeka se byagenze bite? Burya hari ubahabura abaguteje abaturage uko byagenda kose. Ha, kibunamo amaguru, karitsiye bimarisha ibirenge kugera hano, abaraho abantu bagiye basa wapi? Bamukubise igigayi y'igiti, umusore mutungura rebe kumbe urate kubita zibukira squate zibukira ba kick kick uretse peti bawi bagira batyo, bagira batyo, bagira bakongera bagira batya, kubita umwibuko w'urushyi uyavayo. Uretse nta nkoko kasibika, wowe ujye ku ruhande, mfite ibibazo byanjye ngomba gukemura, vayo. Uretse atema barya we. मुझे मत मारना। Ndakwinginze ntunyite, mfite abana batoya, mbabarira. हम लेकर Impamvu nkubabariye ni uko mfite abana bato, kubwo abana bato cyenda vangaha cyenda ndangije jya ku kigoryi. Muvandi, muvandi, मुझे amakosa nakoze ndayemera, basi mbabarira. मुझे जाने Waretse nkagenda. Please. बता। Ndakwinginze. तेरा भाई Yigize umwami hakuno, yigize kagarara. छोटी सी गलती पर भी बड़ी सजा देने को तैयार Abaga abandi muri rubanda. लोगों को मारते हैं। Amakosa yakoze mwajya mukara mwica abandi, ntabwo wasubira, ntabwo yakosora. Ajya kwibuka abantu benshi agiye yica. लोग अपनी अच्छी खासी जिंदगी Ubuzima bwa benshi mwangije. तू और तेरा भाई उन सभी लोगों की जिंदगी अगर उनके परिवार वालों को लौटाओगे Niyo mwabashika mwabugarura kuko mwagiye mwangiza. इज्जत लूटी उनकी इज्जत लौटा Abo ko mwamba ubusugi bwabo, abo mwafashe ku ngufu, abo mwaharabitse, abo mwatwitse, nubagarura ndabasha kubera kubabarira. Amakuru, amakuru. Hari भाई के Ikiyebe Kesu ba- Kesu murumuna wahariwe nk'inzoga इससे पहले yaburiwe irengero uyu munsi nyuma yo kumubona arimo ararwana mu Gasyata ku manywa y'ihangu. के साथ झगड़ते हुए Gusa abaturage bo muri uyu mujyi bamwe barimo baravuga शहर में दहशत फैली हुई है। ngo basi igihe cy'iterabwoba kigiye kuba cyahagarara. वो तो उसके बाद से Kesu Kuri polisi, Kesu yabuze. Missing है जी sir. Kesu yabuze, yabuze byatinze mu ijoro rwagati. Deni Rwabudada arimo aranyonga ngo anyonge ayiwe subona tara niba arabonye iki Do. Ye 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 ye, ba bandi yagiye afata ku ngufu n'abagiye atwika, bamwambitse nk'abagore baramumanika. Ye. Ibyawe uzakora isi izabikwitura bite? Deni Rwabudada yatanze amakuru. Hey! Ibyatinze. हटो नहीं हटो। Hebe ikihebe hari cyaraje gisange murumuna wacyo bamumanitse, mumumanure, avuga nk'abagore kandi avugaga mumumanure hebe. Kesu, Kesu, Kesu aracyari muzima. Byagenze bite mwana? Kwireba abantu bambutse n'amaherena, napfuye igisabane kibi, nta kibi nko kwandagaza gutya. ये हालत किसने की? Bino byagenze bite? Ndagukoze bino. मुझे मौत के मुंह से बचा कर ये जिंदगी दी है। Uwampaye ubuzima niwe waje kunyambura urupfu, uwampaye ubuzima andinze urupfu niwe wankoze bino. लौटा सकता है। जा रे। Urebe. और सुनने के लिए Ubwo yavugaga ngo nibagarura ubuzima bwabo wajyanye, basi ndakure kugende. कुछ नहीं बचा। Oya, nta mpamvu yo kumureka ngo agende ngo aducike, ntaho yajya, abagore bamwigaranzuye. कोई हक नहीं। Uyu ni Sekibi. रोज मर मर के जी रहे हैं हम लोग। Tuhora mu bwoba buri munsi kubera bano baginga. इस घटिया Ibyaha rero yakoze umugabo nk'uyu wangiye ubuzima bwacu, अब हम इसे ntaho yajya da, nakakwambura nagapfusha rukara inahana batatu. Do abagore bavaye inama n'abagore. अरे छोड़ तू हमें Ndabicaye mu mwara watwica gute se ko hari amagambo uri kwivugira? Ngaho twice turebe. बताते इसे अपनी Bamu urebe, fata inkongi, inkongi bamukubise, inkongi rutwe, konje rutwe. Umusore ubutabera burabonetse, yigendera. Yababwiye ukuntu byose byagenze. Bankubise inkongi mwana, bityo rero ntabwo nakemera kubaho gutya n'iki gisebo. Uzi umugore wukubita inkongi akakwambika nk'abagore? Ngewe rwose muvandi, uriya musore yankoreye biriya, ntuzamubara icyo bizasaba cyose. इस बेइज्जती का बदला Uzahorera icyubahiro n'ikuzo ryanjye muvandi. Arangije yicomeka umuriro. Kubaho muri iki gisebo ntabwo abishoboye. Denirwa budadara yarumiwe. Subhana atara umusore yariyahuye. Hari abantu banga kuba mu gisebo. Hi! Ngo sinajya ngaha, ngo bambonye gutya, ngo sinasubira kubaha. और दुनिया Ibyo bibazo. भी कोने में हो उसके इतने टुकड़े करूंगा Reka umwicanyi yihishe aho ariho hose muri iyi si, कोई भी नहीं गिन पाएगा। Kuko nanjye nzamuhereza uburibwe nk'ubw'uhuye nabwo murumuna wanjye yishwe wa Kesu aradusize. Dore abari amabandi burya nabo bagira amarira. Uzi ko barize we? अरे मरने के बाद हमारी चिता Wari kuzaragwa umurage w'umuryango wacu wose aradusize. छोड़ गए। Kirarira. ओ मेरे भतीजे। Kirarira. हमें छोड़ गया। Aradusize. तू हमें छोड़ गया। Kesu aradusize. Umusore yapfuye urw'agashinyaguro, yikubise amashanyarazi. Ntabwo babashije kubabanaho kino gisebo. Hari abantu benshi batazi kubaho mu gisebo, kandi burya ngo umugabo wa nyawe ni umugabo ubaho mu gisebo, akabasha kuba yakosora amakosa ye yagiye akora. Hi mpora mbibabwira ngo ngende ikasha oya neza ko abandi bari gukora umuganda, nuko basi hatari abakire batajya bakora umuganda. Nkanjye nigaga sinagakoze umuganda, ariko hari abakire batajya bakora umuganda, bari aho basamye. छोटू हमें छोड़ Kesu aradusize. इस वक्त कैसे मारना ये सोचने का वक्त नहीं है भाई। Nta mpamvu yo gutekereza ngo aradusize, rebe. बात समझाऊं तुम सब। Ariko ubundi nabibabwiye kangahe? पाप भी करना है तो एक हिसाब से। Nubwo muri abanyabyaha, mujye mugira limite nko kurengera, kuko amateka azabihamya. Ni ikigo kibahora mu mateka. कोई भी तलवार नहीं उठाएगा, कोई जुल्म नहीं Ntuzigere ufata inkota ngo ujye guhura n'umusore mu gihe turi mu kiriyo cy'ibasi tumwubahe. Ntuzabwire abandi nabi. उठाता है। अपनी आंखें बंद कर Ibizajya bikuba byose uzajya ubyihanganira. रखो। Uzatanga amahoro mu gihe cy'icyunamo. इसकी तेरहवीं होने के बाद Icyo gihe nanjye nzaba ari kumwe nawe, nzihangana nk'uko uzihangana. कल पढ़ूंगा। Ariko nyuma y'ikiriyo उसे काटूंगा उसे। Umukinga nzamwica mu biganza byanjye. Akira phone yarasonye, yaramushyiramo n'agafone mu masutiye, bya bindi abagore bajya bakura. Rebe, rebe. Agafone mu masutiye. Dodo, dodo, ntabyo ubonye? Hello भाई। कौन है तू? Bite muvandi? Question पूछ लिया। मैं देवदूत हूँ भाई, ना ही मेरा कोई नाम है और Ikibazo uhereyeho nicyo nashakaga. ना ही मेरी कोई Njyewe ni umuntu woherejwe n'Imana. Image. Nta zina, nta n'ifoto ngira. तो ये बात मायने Mubwije ukuri rero, मायने ये irangamuntu yanjye si cyo cy'ingenzi. Icy'ingenzi ni Tumare- wabonye ibyabaye. Kuki byabaye? हर जवान लड़की tension Buri mukobwa wese muri kano gace muri Missouri abayeho mu bwoba kubera mwebwe. तो एक राइट सलाह देता हूँ। Rero एक nigira inama, ndavuga ati bino bintu birahagije. दो भाई रहते थे। Abavandimwe babiri babaye muri uno mujyi बढ़कर एक थे। बड़ा भाई bari शेर gutuma ibintu bizamba kurushaho. तो छोटा भाई सवा शेर था। दोनों ही बहुत Batumye umwe nta mbese nta gikorwa kigikorwa, nta muntu ugishaka, अमीर थे। ntawe ugitambaza, nta mirimo irimo irakorwa mu gace. अब तो मेरी बात समझ में आ गई Wowe kubera ko ari ibigoryi. ना? Harya si muri ibigoryi? ना बहुत बोल रहे हो brother. Uri kuvuga vuga cyane musore. आपने सिखाया है। Papa wanjye yanyigisha kuvuga cyane, niyo mpamvu. अब तुम बॉटम हो लेकिन तुम्हारा भाई सबसे टॉप पे Rero wowe uri ku ndiba, था, इसलिए बेचारा cut गया। Niyo mpamvu nishe wari uri ku ntandaro cyangwa se ku gasongero. खुले आम रोड पर रोमांस करते हुए कुत्ते Niyo byatse imbaraga nyinshi, मारने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ता nakora igishoboka kugira ngo nice umuntu umeze nkawe. है। मैटर सॉल्व करने के लिए Icyo wowe ibyo uzajya usarura. कर डाला। Imana yaranyohereje करके तूने ngo mvaneho urujijo mu bantu. हो सकता है। Ni nanjye wishe Kisu. Film दिखाना बाकी है। अभी तो मैंने एक छोटा सा teaser Nugere kuba nishe Kesu birangiriyeho. बताया है। मैंने Ni तुम्हें byinshi byo gukosora muri mujyi nibwo ngitangira. संभल जाने का एक ऑप्शन दिया था, Umuvandimwe wawe basi लेकिन उसने मरने का ही namuha amahirwe yo gukosora ibyo yishe, chance ले लिया। सो ariko yahisemo gupfa. Niyo ntabwo nari namwishe, और तूने bityo rero ntacyo nabikoraho. I can't help it. सुनाई, कंक्लूजन मैं सुनाऊंगा। Musore, uvuze inkuru itangira, ariko nibyo uzashyiraho umusozo. तेरहवीं हो जा। Utangiye inkuru ariko ngenzi zawe barimo irasoza. Buriya ikiro cy'umuvandimwe wanjye kirangire, bye Hari भाई। Inkuru izandikwa inakozwe तेरहवीं तक का तुझे time inavugwe na Hari. देता हूँ। Nkuhaye igihe को ना तुझे पसंद mu है। gihe cy'umwiteguro w'ikiro cy'umuvandimwe wanjye, kora icyo ushaka cyose, उसके बाद ujye aho ushaka hose, तब ariko igihe kizagera wicuze impamvu wavutse. सोच कर तू पछताएगा। अरे बाप रे, ऐसा है क्या? हाँ, ना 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 ना। Ah, mana yanjye, ibyo nibyo ntacyo bitwaye। ये और सेफ जगह ढूंढने के लिए Noneho bityo rero niba ariko bigeze aho kwihisha, मैं गूगल में सर्च करके reka देख ntajya muri Google search nshaka ingano hanya aho nakwihisha। लेता हूँ। Ikigo kigumye. कोई बात नहीं। Yewe, ubwo nta gisubizo impaye, nawe kwisha mfite. Travel agent से जल्दी से बात करके तुम Bityo reka nkomeze nigendagendere. इसकी इंक्वायरी कर लूंगा। Ibi nihe nakwihisha. Party करनी है तो कर लो। Yewe. Hey, tiger byatinze. वो या तो class Umusore nkawe w'umunyeshuri akaba agombye kuba uri mu ishuri के साथ cinema hall में होते हैं। cyangwa se wajyanye agakobwa mukundana kureba filime हो police custody kwa Kapo muri Kaporaho Studio. में बैठे हो। None kuki uri ahangaha waje gutanga ubuhamya muri polisi? Bite byawe? हम्म। Kuki ufunze? चलो सीधे पॉइंट की बात करते हैं, केशु भाई। Reka turase ku ngingo. Ah. Kubera iki wishe Kesu? क्या sir? Nawe ujya ureba televiziyo se? Keshu भाई ने सुसाइड किया। Fane, njye ntabwo namwishe, yiyahuye. इस तरह के मामले को pre plan Ibirego nk'ibi ngibi ndabizi. Cold blooded murder कहते हैं। Ibi babyita pre-planned cyangwa se byari byapanzwe mbere mbese. N'ubundi wamwishe wari wamwishe agashinyaguro, ariko n'uwari araza gupfa n'ubundi. अभी आपको हुई है क्या sir? Iyo tekinike uzanye ntabwo nari nyiza, uzajya nyikoresha. को जब बेरहमी से मारा गया, उन पर अत्याचार किया गया। Gusa ni benshi bagiye bicwa ku karubanda, abagore bato, abahungu bato. बस के लिए जब जवान लड़कियों को उठाकर उनका Abagore bato bajya bafatwa ku ngufu rape किया गया। kuba kwishimisha gusa. है इस बात का जवाब sir? Ese mwari muri hera ko ntacyo mwavuze? इसका मतलब law and order कोई माने नहीं। Musore, amategeko ntabwo ari imikino. बेवजह जुर्म ढाना चाहे और उस Bityo rero ntihagiramo umuntu uzajya utoteza mugenzi we, हैवानियत को देख कर polisi ikabyirengagiza. करके आंखें बंद करके खामोश Umve. रहे तो मुझ जैसे चार लोग पैदा हो ही जाते हैं sir. Abaturage bameze nkanjye tuzajya dusonga mbere से मारने के लिए हम जैसे mbere y'igikomando twica abantu bameze nk'inyamaswa. N'ubundi hari inyamaswa yagombaga kumwica. Hey! Musore bisa naho hari ibyo yibuka, hari ibyo arimo ategesa mu ntekerezo ze. Rebe ibyo ari kubwira fande. Vidya, just stop. Catch me. Vidya. Isi umunsi umwe hari witwaga Fitiya, barakinaga mfatanse. तुम्हारे parents लड़ Ababyeyi bari mu Bwongereza, wowe kuti atari uri? तुम्हारी बातों में फंस जाऊंगी हाँ, Urakeka ibyo nabyemera imbeshya? हमारे और उसके बीच Reka ndebe nindi kukwandikira. No, lelo. Hereza phone yanjye. Isi wari umunsi umwe umusore ari kumwe n'agakobwa bitaga Fitiya, barimo bakina, ndacyabwira fande commissioner. देखो, वो बहुत ही शरीफ लड़की है, कम से कम उसे तो Uwo छोड़। mukobwa aritonda, wamuretse wenyine. America. Umukobwa wo muri Amerika witonda. तुम्हारे टाइम के हिसाब से adjust कर। Areba ari kuguha umwanya ashangwa azaburwa gutereta. जानते हो वो तुम्हें Ntabwo uzi icyo bisobanuye. Magic. Aka ni agatego arimo aragutega, arimo aragutegura. Nta mukobwa wo muri Amerika witonda, umukobwa w'i Kigali witonze, Musanze, Gisenyi, ubwo se yitonze ati? वो बचपन Wa muhungu wa yararirimbye ngo haba inana zigira gutya bitonda. तो और किसे पता था, लेकिन ये मैसेज और टेक्स्ट किसने किया है ये जानने के लिए Basi reka nkubwire, umukobwa ugiye kwandikira, wandike uzi uri kwandikira call back करता हूँ तो cyangwa umuhamagare. Uska address- kuko nibizi baraza kuguhamagara nabona message. से करूँ। ओ अच्छा, हमारे सामने acting Oya, कर। witubeshya mwana. तो Eh. Kartik का wicket Ese Kartik urimo urakundana ra muri iyi minsi? Old हो गया। Eh, arimo arakundana, sureba mereza ibyanjye. सही लगेगा तब मैं सबसे पहले तुम्हें ही बताऊंगा। Iyo ikintu nkubwira bwa mbere है वो डेप्थ क्या होती है। haba hari urukundo nabikubwira mbere yuko hari undi muntu ubimenya. अरे बाप रे। Yanyandikiye message nayo bisanzwe. Ufira. Niyo amahirwe yanjye, reka nyakoreshe. Game है। अच्छा Serious. है जो तुम Nkeneye ikizibiti. तुम्हारी फ्रेंडशिप को एक्सप्लोर करने के लिए ही मेरी लाइफ कम पड़ रही है। Ubuzima bwanjye ni buto, ntabwo nakundana. तो फिर लव करने का टाइम ही कहाँ? Nta gihe cy'urukundo rero mfite, njyabwo nshaka ubushuti gusa, twibera inshuti, apana gukundana. Disi kana agakobwa karabyumvishe, bakitaga Vidiya, nibyo tuganirira. अगर तुम मुझसे प्यार करोगे Uramutse unkunze, Katika, तो मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा। nazatuma wishima ubuzima bwawe bwose, Vidiya. Kartik से। Ese buryo ukunda Karitiki yo? एक एक्सीडेंट में मेरे Ababyeyi banjye Thogai. bapfiriye mu mpanuka. Uncle ने मुझे बेटी की तरह पाला। Oncle wanjye niwe wandeze, anderana na Karitiki. Kartik ने भी हमेशा मेरा Karitiki nawe yagiye anyitaho neza cyane. Disi barakuranye. Kalma. Ni agakobwa bakuranye nk'uko nawe wakurana n'agashiki kawe, cyangwa se agakobwa iwanyu bareze ukafata agashiki kawe. ऐसा लगा जैसे Umunsi w'ejo nibwo natangiye kuba namukunda. सोचने लगी कहीं उसकी लाइफ में कोई और तो नहीं। Ndi kwibaza kuki mu buzima bwanjye ari kuzamo undi muntu. Love का क्या मतलब है, उसका difference. Ese ubundi urukundo rusobanuye iki? Definition y'urukundo ni iki? समझ में आया Ubwo naje kuvumbura ko जब से मेरी जिंदगी में ubwo Karitiki yaje mu buzima bwanjye बहुत अच्छे। akiri aho ngaho, very happy. umukobwa wanjye nishimye. समझने वाले अपने best friend Wahisemo inshuti nziza partner चुन रही। izajya kumva nk'umwunganizi muzima. I appreciate that. Bityo reka ngushimire, Kartik is best for you. kuko Karitiki ni umuntu wenyine wari ukubereye. चार Ebe. तुम्हारी birthday party. Ejo ni ikirori cy'isabukuru yawe. Great news को बिल्कुल Mu gihe cyo guserebura rero grand तरीके से ऐलान nzatangaza amakuru nk'ayo meza. O uncle, Oya, oncle. मैं बात मैं खुद करूँ। Ibyo ngiye nzabyivugira, की खुशी मुझे सबसे पहले देखनी है। ये kuko nshaka kuzabona basi ibyishimo mu maso ya Karitiki. Mummy की डायरी है। मम्मी ने जाने से Aka ni agatabo mama yajyaga anyandikira अपनी बेटी mbere yuko mama apfa. Yajyaga yandikamo utuntu ajya akora buri munsi. इस डायरी में लिख None dore uyu munsi umukobwa we ने जहाँ शादी की arimo arandikamo iby'inkuru ye agiye kuba yashyingirwa. मेरी शादी भी Ko mama yageze yerekera arambwira ngo उसी मंदिर में हो। Mwana wanjye, mbere yuko mva icyifuzo mfite, nujya gushyingira uzashyingirwa mu rusengero natwe twashyingiriwemo. मैं Kartik Bityo njya kujya muri Missouri को propose भी करूंगी। Niho hantu hari urusengero nshaka kuba naproporozamo cyangwa se nasabiramo urukundo Kartik. Okay बेटा, as you wish. Mwana wanjye, kuko ubyifuza. Cancel all my appointments. Michel we, Kazi. Aho nanjye kujya muhihore, nanjye kujya ngiye kujya mu Buhinde. मैं अब बच्ची Oya oncle, ntabwo nkiri umwana. हमारी tension Wowe jya mu byo uzajyamo byawe, nanjye nzajya guporopoza umusore. उसके picture आपको भेज देंगे। Icyo mpanga njye na Kaviya tugiye kuba twashimuta Kartik. Shimuta ukwereke ibyo arimo aratubwira, ni arimo arabwira commissioner polisi. Get up! Kartik, kanguka, cyagenze biteze. America में सुनामी आई है, चलो। Yewe, tsunami yateye. Abatazi tsunami, ni kwa kundi ikirunga kirakira mu nyanja, amazi agasendera mu misozi, mbese muri rubanda. Come on. Amazi agatomboka. Tsunami yateye muri Amerika. Amerika tsunami yabaye tsunami. Bana barapakira bihuse. Yewe, tsunami igiye kuza, ntabwo tugiye gupfira hano muri Amerika, duhuga tujye mu Buhinde. Pant नहीं पहनी है। Umva Nelson, nta n'ipantaro nambara. इस हालत में भी Mu bihe nk'ibi urimo urakunda ipantaro kurusha ubuzima. Tugende. Bamujyanye gutyo. What's happening? Cyagenze bite? Yewe, tsunami yateye, tujye kurimbuka, turarimbutse, irarimbutse. Barirukanze, byatinze barumvise ngo tsunami yateye. Etike ntiyazuyaza aburira rutema ikirere, yaje akuru kugera mu Buhinde, harabaho abasanze rebe. Hey, how are you? Oh my God, how are you? Fine, how are you? Disi bari bakumburanye, rebe ni inkuru barimo batubwira. मतलब suddenly tsunami का नाम लिया तो तुम भी घबरा गए ना? Ese mwatinye tsunami muraza, ariko rwo mwatinye tsunami basi yatumye muza ko tukaba tubakumbuye. क्या? Amerika ariko iterwa na tsunami kenshi. तुम्हें पता है ना? Vidya. ये सब धोखा करता है तो मुझे Uzi uburakari wanteye गुस्सा आता है। अच्छा iyo hari अच्छा umuntu ungambaniye. इसका भी ख्याल रखना पड़ेगा। Hasi nk'ugambana w'iki? Kartik, तुम्हारी जिगरी दोस्त काव्या की Kaviya ni inshuti ya ये सगी बड़ी बहन है और ya मैं Kartik. इसका Yego, ni inshuti ya Kartik. तो we are Uyu ni muramu wanyu rero Kaviya. Feel free man. Bityo hagati aho turi umuryango, tuganiremo nta kibazo. अचानक से सुनामी आएगी। Wibeshye wongere usinzire, tsunami iraza. Barimo baratera story blague. We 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 we, rebe ni inkuru barimo batubwira, byagenze bite, ibyabaye umunsi umwe bagiye gusenga, baje muri Missouri, kumbe bakwereka hakuno hari ibandi ba Deni bande, ari naho Kese uwo munsi yari ahari, barimo bakina udusimba imwe by'abakibonke njye babwira. Uwo munsi kibonke hari Kesu n'abamabandiye bari bahari. Umusore arebye umusore urasa wamukunze. इरादा बना लिया। Sha, intekerezo zanjye zirimo ziramutegura kabisa, siko wagira ngo ni iduka ry'ibirungo we ry'imikufe. Akira we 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 we, vayo sando. Reba bari amabandi bagira urugomo. कान में Mu ijosi ryawe, amatwi yawe, ku nda yawe. सोना ही सोना। Hose ni zahabu mana. जाने दो भाई, जाने दो। Mutega tu tubareke mugende bandi. कर लेते हैं, ठीक है? Aravuze ngo tubareke bagende, dutombore ku giceri se. तुम्हें जाने दो। Dukine urusimbi se. ठीक है ना? Tugiye gutombora ku giceri. Kartik हमारे साथ नहीं रहने वाला Ari nabwo चुका है wa musore Vidya तो सुबह के साथ ndetse na Vidya ndetse na Kavya Milka. uwo munsi bari baje mu Buhinde, baje muri rwa rusengero bita car में पूरा rwo गांव muri Missouri. घूमेगा। Kano kanya Buhinde लोगों के आने habaye ahantu heza. की खुशी में Bashiki banjye kuba muhageze हमारी दीदी जो है ना kugira ngo muhishimire pe. Uwo munsi bari bahari nabo. वाली। Uyu nguyu arimo aratera igiceri kigwa ku mukobwa hano, kigwa kuri Kavya. Coin तो भाई ऐसा लगता है ऐसे head. Birasa naho utitaye ku irushanwa turimo turakora, turimo turakina urusimbi, we ntabwo urwitayeho. परवाह नहीं है, match fixing के लिए आई है। Wigize ntibindeba, nta maso ugira. अच्छा, तो फिर मैं ही Murimo murateretana sha, twe turimo turukina urusimbi. Sana si ibyanjye, have utamukoraho se, have utamukoraho we, wanserereza we. Urimo urakina urusimbi n'umukobwa ngo tumutsindire. विदेश चाहिए sir. Ndabinginze mubabarire. छोड़ दीजिए please sir, छोड़। Aracyanutse ko mubabarire, jya ku ruhande se nyine. A We भी जानती हूँ। Iyo mukino nanjye ndawuzi. जानती नहीं हूँ। Bityo rero winkanga ndeka. हाँ, Niba uri igabo ngo wongere ushete, niko bimeze. ये छुए बगैर तेरी सारी इज्जत उतार Reka nze nkwangize ngusebye muri rubanda, Tunga. ngukoreho urugomo ntanagukozeho. दी दुनिया के सामने। Ikirenze icyo, ugiye kubikorera mu maso ya rubanda. बताता हूँ। तू मेरे साथ Ugomba umenye uwo ndiwe. Uri iki se? Ushoboye iki kintakora? मुझे ललकार दे। Ntacyo wankoraho. अब क्या होता Uyu है? mukobwa ntabwo azi impanuka cyangwa se ntabwo azi ingaruka yahura nazo kuba akinisha inge wacotoye. अपने मोबाइल में इस तमाशे का वीडियो बना लो Buri umwe urangagiye guhita afite muri telefone ye ताकि याद रहे। ku buryo bazajya bahora babyibuka, babone ninde icyo ni iki we byagenze bite. Umunsi bazanye za peteroli bamena ku mukobwa. Umukobwa Vidiya, umukobwa yarutangiye mu rukundo nandi na Karitike. Nibyo Karitike atubwira, ari kubwira commissioner. Ibyacu ntibyarangiye kwereka ukuntu baje kwa muganga, baje barira gusa bamenaho peteroli. Byagenze bite? Gusa umusore aravuze ati: "Ngiye gukora ikintu kizatuma rubanda hose uzajya uhora yibuka." Byagenze bite, Karitike we? हुआ क्या था? Karitike, byagenze bite? Baracyamubwira, bamennyeho peteroli barangije. विद्या कहाँ है? Byagenze bite? Vidiya arihe ko mutavuga? Vidiya arihe? Yaje hano kwa muganga asanga ubuzima Vidiya ntabwo bugitera neza. Bwambwiye inkuru yose, ambwira ukuntu bamutwitse. Umusore yaje hano kubyakira biranga, biranga. Yibuka byinshi bagiye banyuramo, yibuka ukuntu bagiye bakurana. Umusore amahoro arabura. Umusore yasa no gusenga, nta bindi yatekerezaga. Kurya ntabwo byari bikimanuka, yahoraga atekereza Vidiya, Vidiya batwitse. Nabwiye ati buri gikorwa umuntu umugabo agiye gukora तो दोनों watch haba hari impamvu. फिर हम इस दुनिया में Yibuka yajyaga amubwira ati: "Naguze isaha, same time पर nanjye nzakugura nk'iyandi." Mbese aguraga amasaha abiri, yambaye amasaha abiri imwe bya deni. Njya mbabwira uvuga ati: "Isaha imwe nzakwambika niyo nanjye nzajya nambara, twambara ibisa." हर एक मिनट पर एक खून होता है, पूरी सोसाइटी में डर छा Ati: "Nibyo nakubwiraga rero, ubwicanyi buba muri buri munota muri uno mujyi wacu." हुआ है सर, चाहे वो कोई भी हो। Ubwoba bwanyu bubarinda kuba mwarinda abaturage. सारे लोग Buri umwe afite ubwoba hakuno. डरना या मारना इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है सर। डर, स्वार्थ, लालच, हैवानियत Igisubizo ntabwo ari uko twishe umuntu, Insan- ahubwo igisubizo cy'ikibazo dufite पर कहर ठाने वाली ni uko tugomba kureka ubwoba, हैवानियत। ubugugu, sir, पता नहीं tugafata icyitwa iterabwoba tukakivana mu bantu. कहीं से आकर यहाँ पर बसे हुए केसु भाई Impamvu nishe Kesu nta unmasked Kesu, Ko- cyangwa se impamvu nishe Kesu nta mask nambaye, मैंने लोगों के सामने बेनकाब Kartik, ntabwo ari ibintu byaturutse byaje uko byiboneye we Katika. तुमने जो किया वो सही था या गलत, इसका फैसला करना मेरा काम नहीं है। Ntabwo nakubwira ngo ukoze ikintu icyo ari cyo cyangwa ikibi. सरकार की दी हुई ये खाकी पहनकर Cyane ko uretse ko ngenda umupolisi ncunga umutekano wa rubanda, सीने पर गोली nkorera na leta, आज इन दोनों भाइयों की वजह से सर झुकाकर natwe dutewe igisabo cyangwa se dutewe Irayam. ikimwaro na bari abavandimwe babiri लोग hari na Kese. ही सही, इस शहर में कोई भी Reka ngire ikintu nkubwira rero. गुंडा नहीं बचना चाहिए, सबको शूट करो। Mbaye ni wowe cyane ku ndi ku ruhande, Go ahead. nakabaye narasa ibigori byose ku buryo nta bandi izongera kuba ryabamo. Ama- Bityo rero mwogera ukora ibyo ushaka byose, waba arasa, waba iki, bakora icyo ushaka. उठाकर देखिए और उसे पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि Bisa naho personal problem था। niba uri umuntu ugiye usenga Rama cyangwa se uri umuyoboke wa Rama, ये भी ऐसा ही है। uzi ibyo Rama yakoze? मैं भी अगर उन्हीं Yarwanye urugamba rwe. की तरह हथियार उठाकर उनका सामना Bityo yongeye kugira ukuboko nk'ukwa Rama करने निकलूं तो फिर ये kugira शहर ngo muhorere ubutabera bw'abaturage. मुझसे जो गलती Uyu mujyi nzawusiga amahoro. होता है, ये फैसला कीजिए। तुम्हें अरेस्ट करके अपने Uzakora igihano, uzampa igihano cyose uzaba ushaka. Commissioner की वर्दी पे दाग Kuba nagufunga ntabwo byananira, नहीं लगाना चाहता। yewe ntabwo byakemura ikibazo. तुमने क्या किया मुझे कुछ Komishoni ntabwo yatoteza umuntu nkawe, नहीं पता, तुम जा सकते हो। kandi ntabwo ndi umugabo ubona utabona ibyo urimo urakora. Ikiza wigendere musore, sinagufunga. Bo basi musore, komishona ambwira ati: "Gera ukora icyo ushaka, utekereza ibyo urimo urakora, nanjye nakabikoze." मुझे urgent Nuko mbikoze avuga ati: "Amategeko ya ngombwa ubikoreye iki?" यहाँ क्यों बुलाया? Bampamagaye hano kubera iki? मेरे ग्लैमर में कमी आ गई है, मुझे Nakubereye chérie. Beauty parlour ले चलोगे? चलो। None se ko barambere chérie, ikibazo? Arangije avanayo imbunda. We, uri mu biki? ये बताओ, मुझ में क्या कमी थी केसु भाई से बदला लेने Icyo mbona ntabwo ukibona. Warankoresheje kugira ngo ukuntu ufate Kesu umwice, umbeshye ngo uri chérie. जिंदा नहीं छोड़ो। Nawe ngiye kukwica, uri ku bwana ariko. खाना बंद करो। हर चीज को तो मजाक में मत लिया करो। Waramporovotse. पहले मेरी परमिशन के बिना मेरे mom dad Ababyeyi banjye barimo baranshakira undi muntu ने मेरी शादी wo में gushyingirwa. Kubera iki? उसके बाद तुम प्यार बनकर आए। Kuki utambaje ngo dukingirwane? Warambeshyaga. पर तुम भी झूठे निकले। Nari nzi ngo warankundaga, kumbe warambeshyaga. Visual देखकर जोश में आने वाली तुम कोई विद्या बालन नहीं Ase waretse amarangamutima nkaho uri gukina filime? Reality में विद्या Ntabwo ari ibya filime. पालन चाहिए, विद्या पालन। Niba ushaka ko rero bereka ko aho mbere bambarika ngo urasa. Byagenze bite musore? Hako umukobwa uri hano. निकलती हूँ तो मैसूर का हर नौजवान कहता है Buri musore hano muri Missouri aba ashaka kuntera itapi, aba nshaka. आखिर क्यों तुम अपने झगड़े में मुझे None kwibaza Mahora banana. kubera icyo wangize pawulo cyangwa se wangize nka jokeri Eho. kugira ngo ujye mu mirwano yawe. लेकिन मेरा प्यार झूठा नहीं है। Ndabyemera kuko naragupangiye iminsi myinshi. College में आने से पहले Nagupangiye na mbere yuko nza mu kigo cyanyu, ariko ni naragukunze n'ubundi wumve. मरने वाले दरिंदे को पानी पिलाकर उसे जान देने वाली पागल Ati umukobwa nkawe utabara ubuzima bw'umunyabyaha nka buriya लड़की मेरी जिंदगी का पहला हसीन चेहरा yongeye ifite isura nziza nk'iyawe, uwo mukobwa yahise atsindira umwanya mu mutima wanjye. लिए किसी खास मौके की जरूरत नहीं है क्योंकि आज तक Rero icya mbere ntabwo ari ibirori kugira ngo ubukwe burangire. किसी लड़की से प्यार नहीं किया सिवाय तुम्हारे। Ntawe ni muri muzima wanjye nigeze nkunda uretse wowe, icyo kintu kimenye wumve. Gadisi arabyumvishe, ati icya mbere si ibirori muri kuvuga ngo ubukwe burangire, ikindi cyamenya ni uko ari umuntu wenyine nakunze mu buzima bwanjye. Byatinze baje hakuno. जाने Twageze iwanyu ko udataha, ntabwo mbashaka kujyaho njyenyine, ntibyatinze pabara. मेरी बेटी मेरी जान है। Nta kibazo, umukobwa wanjye को पसंद किया है ni ubuzima bwanjye. उसे उसका life partner बनाने में Ntacyo हमें- byaba bintwaye umukobwa wanjye aramutse ahisemo umugabo wasabana. वो तुम्हारे साथ बहुत खुश Kano रहे। kanya rero mfite icyizere ko uzatuma umukobwa wanjye ahora yishimiye ubuzima bwe bwose. बच्चों के साथ एक Akora बाप umugabo nyabaki को इस तरह खड़े होकर बात करना uvugana n'umukwe we gutya Tuba deda. imbere y'abana babiri. मैं पुराने जमाने की माँ नहीं हूँ। Yego nanjye baseka no kwigira nka mama wa kera, mbabwize ukuri. बेटी इसके साथ खुश रहेगी ये मुझे पता Ndabizi ko umukobwa wanjye azigera yishima umunsi umwe muzaba muri kumwe, है। bityo rero mwembi muraberanye. It's all yours. Umva umukobwa abaye iwawe. Byatinze yaje mu rugo, papa commissioner na mama commissioner bamuha umukobwa. शहर का कोना Mushakiye buri nguni z'uyu mujyi wacu wose. से वो जरूर बाहर आएगा। Ndabizi ubwoba bwa musazi, arangije ariruka. हमसे कैसे Ariko reka turebe umuntu uzamudutabara मैं bose. हवा निकल चुकी है अब हमें देखकर कोई नहीं No, birakomeye. डरता भाई। Muno mugira mu cyo twubaha, nta n'umwe uri kwishyura imisoro. देता। Banza kwishyura amafaranga batuyemo. यार भाई कोई कब्जा का काम भी नहीं दे Buriya twabayeho kuba ubutaka ntabwo buri kwishyurwa. बन गया भाई। Byose ibyo wabitera ikatike. भाई Bose अंदर जाके देखो ना भाई। Hari umuntu ushaka kukura hano mu nzu, ngwino urebe. Ntibyatinze dore umusore ni ikigomeke पहले ही yaje mu rugo rw'ikihebe nyagasani. उसके पंडे की तरह मजे लेकर खा रहे हो। Kurya nk'ikimasa shawe, ariko ngo bakongere kano kanya koko. Umugabo yikanzemo umusore gutegeka kujya gushakira mu nguni z'isi, ngo wasanga ubwoba bwamusanze akaba ariho yirukankira. अरे भाई मैं हूँ। Dore ahantu umusore yibereye mu rugo. तुम्हारे yitegereza cyane bose, habaye iki? असली काम तो हो गया। Akazi kanjye ndimo ndakora nikarangira ndakubwira ibyo ndi kukubwira. बाकी है यही। Gusa icya kuguhereza warning icyo cyanzanye hano. कितनी बड़ी भूल कर रहा है तू। Ese waba uzi ko se urimo urakora? Ceceka se mbanze rye. भाई की मौत एक इशारा है उसे Umuvandimwe wawe urupfu rwe देखकर अपने आप को बदल लो शांति से रहोगे ruri तो ठीक। kugaragaza icyatumye mbikora, sibyo? Ik warna tu- Ubwo mutuje तुम्हारे नाम का शंख बच जाएगा। Ahari wasanga uzapfa ukurikiye azaba ari wowe. और उसके बाद Ibyabaye ku muvandimwe wawe nawe byakubaho, sibyo? तुम्हारी आत्मा को शांति नहीं मिलेगी बल्कि भूत बनकर पूरे देश Nubwo nyuma y'urupfu wenda hari amahoro, में भटकते ही रहोगे। Ariko sicyo cyanzanye ahangaha, igitangaje nuko ndaha. तुम कोई नेसेसरी प्लान बनाने में जुटे हुए हो वो पूरा Imipango urimo urapanga ntabwo nyitayeho, ibyo urimo uratekereza ntabwo mbyitayeho. भटक कर एक्शन लेने से बेहतर है एक जगह बैठ Uba urimo urahiga hafi yawe kurusha kuba yirukanse ngo ajye kure. सोचोगे तो food free bed free totally tension Ibaza ko yaje kunywa akanarya iwawe mu nzu Free. byose ku busa, लड़की nta na kimwe yishyuye. My Uyu mukobwa जीना या ni urukundo rwanjye. मरना मेरे Ubuzima bwe, साथ urupfu rwe ruri mu biganza byanjye. 13 days पूरे होने तक ये यहीं रहेगी। Tugiye kuba twaguma ahangaha iminsi ya kuri 13. शेर को दूर से देखने में ही Iyi nama aguhaye ni ingenzi. भलाई है नजदीक Byaba byiza intare uyirebeye kure जाकर हाथ kurusha uko waba uri hafi yayo. फेंकना खतरनाक होता है। Ni ukuri kw'Imana amateka azabihamya. पता है चाचा जी शेर के sir Oya, amateka icyo avuga ni ukuri. पर हाथ फेरोगे तो सीधा Iyo wegereye intare, झपटेगा। Intare irakuruma. Uvuze ngo iki? Uvuze neza musore. रास्ता खोल दिया agreement Bityo rero mfungura inzira. करना चाहो तो मैं रेडी हूँ। He nyine ndimo arafungura inzira, niba mpamvu nkuzanire diriyo ngiyo ngiyo ngo ndakwegereje niba ushaka kumfata. लड़का है ये Umusore ni umuhanga. तेज फड़फड़ाता है इतिहास गवाह है। दिया जस Uzapfira mu muriro, amateka azabihamya. ये आने वाला वक्त ही बताएगा। Rebe ateka turebe uzapfa ninde, ukurikiye ninde. Ibuke kano kanya ari mu nzu y'ikihebe nacyo cyamukora. Baracyari mu kiro cya murumuna we, aravuze ati wa mwana we. 13 दिनों तक कोई कुछ Ari onkere umubwira ati हमें हाथ ikibazo cyose kugira ngo twahe urupfu rwa murumuna wawe, uzareke basi iminsi 13 irangire. Iyo minsi 13 nirangira ntuzajye utonganya, ntuzajye ubwira nabi, uzareke icyo tuzakora tuzagikora inyuma y'urupfu rwa y'ikiro cya murumuna wawe. Kwereka haruje hari ushaka boss inde urebe. John River Ren witinzi weye do afite ababodyguard, afite igikabyo wewe. Dore intambuko, dore intambuko wowe araka ngo turakabya. Dore abantu bakabya bari hano. Ubundi se adakabya akora iki? Niba ibyo bintu byonyine azi wewe. Ndabona wewe Riva arangije ashima ku ibondo k'amadeni avanayo ibipapuro we yarabitumye muri bogisi. है क्या है ये? Ibi ni iby'iki? Station. Invitation. शादी ब्याह की z'ubukwe se? मिलने का मेरे पास Nta gihe mfite cy'ubukwe uri kuvuga wowe hano. कि हर कोने में अपना धंधा start Naje gutangira business hano muri Missouri mu mujyi wanyu. Ribbon कटवाना Icyo rero nje kuba nabamenyesha. पड़ेगा। कोई बता Ari kunda kubikora se? New king Ah, uzi umuntu murabwira? Mysore Kano kanya ninjye mwami mushyashya Missouri. सबको कटवाने आया हूँ क्यों Ndi यकीन hano ngo nice abantu. नहीं हो रहा do Ahari ntabwo murimo muranyizera sibyo? लड़कियों की क्या जरूरत है? Nese abakobwa uzanye n'abiki? N'aba business. पाली के लिए बेवकूफ Wa mujinga n'abakobwa ni ab'umutekano. अरे तू कहाँ खड़ा हुआ है? Basic Ese waba usa ahantu uhagaze? Question का मिलता है basic reply बेवकूफ Nkurikije ukuntu murimo muransubiza bisa naho ndi kubabaza ibibazo bya fake. नहीं करता hi fi Bityo rero ntabwo nshaka kuvuga ubugoryi sibyo? टांगों पे Cyanzanye hano तुझे दिखाई नहीं दे रहा और तू यहाँ आया क्यों है? muzakibona. आगे Urashaka iki? Fire brigade बुलवाते हैं गोली लगती है तो एम्बुलेंस बुलवा Sasa ndagira ngo mve umugabo hakuno ni kabere cyangwa ni John River. दे रहा और तू यहाँ आया क्यों है? Kuki waje hano? आग लगती है तो fire brigade बुलवाते हैं Iyo umuriro cyangwa se haje inkongi y'umuriro गोली लगती bahamagara ba fireman bakizimya umwoto. है तो एम्बुलेंस बुलवाते हैं Ariko iyo ndashe umuntu Barya tumwe- birajya bahamagara ambulance. Surya भाई Bityo n'abaturage bari mu kangaratete. का बुलाते हैं हमारे Iyo इलाके bigeze mu kangaratete abaturage Hamenya. bahamagara Suriya, iki kizwa Suriya. में दिखा रहा है? कोई गांव बेचता है कोई अनाज Uhinduke uzamura ijwi ryawe muri ino nzu. बेचता है कोई ठंडा बेचता Tuza utekanye situation turimo ni kwivuga. Hello समझदार वे। की बातें मत बोल। है अरे करने Niba uri umuhanga basi agacunganya n'umunwa wawe Bye. waretse nkavuga. Packet पे लिखा होता है ये खतरनाक है बॉटल पे लिखा Reka nkubwire ibindi bikurikira. Kunywa itabi ni bibi, kunywa inzoga ni bibi. होता है जानलेवा है फिर भी लोग ये सब Abaturage rero पीते हैं तो क्या वो ibyo लोग byose birangira babinyweye. मर गए? भाई Ese bose birangira bapfuye ra ababinywa bose kunywa itabi ni bibi ndetse kunywa inzoga nabyo bikaba bibi cyane. के शौक Abaturage babinywa ku bwinshi ese birangira bapfuye? Cyangwa kimubwira ati kuvugira muri ino nzu ni bibi wanapfa. Mbese Mbese- bavuga ati se abanywa itabi n'inzoga byo birangira bapfuye ra? Kuki बर्दाश्त reka mvuge aha ngaha ntacyo murantwara mbese nicyo kintu no kuvuga. कर रहे हैं। Bose impamvu ari kubareka ni kubera ko ari mu kiro cya murumuna we. ए, मत बोलो मैं भी इस इलाके में धंधा करने आया हूँ एक बार मेरे Ibyo by'ikiriyo ntabwo aribyo byanzanye hano, naje muri business. Mind में अगर कुछ फिक्स हो जाता है ना तो Icyo nahisemo nyihitamo mpaka niyo naba ndi impumyi ndagikurikira. इसे 500 के दो नोट दे दे। Ase mwamuhaye 500 akagera ko ari umusabizi arimo arasabiriza. जान लेकर जीने नहीं आया हूँ Ntabwo nshaka udufaranga twanyu wapi. मैं मैसूर में सिर्फ एक ही पॉइंट लेकर Icyanzanye hano ni intumbero imwe yonyine. पूरे शहर को मैं करवाने आया हूँ। Nje gutera umujyi wose ubwoba. क्या नया करवाएगा? हमारा Buri standard umwe yavuga nk'ibyo uri kuvuga. क्या है तू जानता है? Ase waba usa ahantu uhagaze? Position में हो या opposition Mbese wowe uri umuporotisiye kubivugisha gutyo? Centre में हो या state Ufite imbaraga se? में मैसूर से हो या मछलीपट्टनम से Uri central government se? सबको एक ही लाइन में खड़ा करके once you step Abantu bose bo muri Missouri pen uretse na Missouri n'ahandi hose bantera amasari. Next day repeats Kandi bino mvuze ntabwo nzongera kubisubiramo ukundi. क्या साफ करेगा रे हैं? वो कर रहा क्या गुना है Umva wabanje ugasukura akicara kawe. कर रहा हूँ मैं Ako ni akazi gatoya kuba nasukura akicara. Biroroshye. Point कर लो ठीक है तू भाषण चालू रख। मैं कोई super Wakoze kuba uri kutwigisha bino. Star तो हूँ नहीं Njye ntabwo ndi superstar ga. होता तो ना कर सकता था पर मैंने हाँ कर दी Ushatse wanyita superstar nubwo ntari we. इसीलिए तो आया Ariko mvuze ngo yego. मेहनत तो मेहनत Nabona nirengagije icyanzanye aha ngaha. Se- Gukora cyane, Same to- gukora cyane same. n'ibindi nk'ibyo nibyo byanzanye. मेरी Ndangije कोई सिर पैर नहीं है लेकिन kuvuga menshi two kuyamara. आ गई Icya mbere kuvuga imbere yandi imbere yanyu biranambangamiye wana. Arangiza cyo arimo aragenda akubitana n'icyuki riva urebe we abona icyuki ndapfuye uyu nguyu yarangwishije tu ko baderi babaye benshi mu Buhinde dore derira dore akari murebe mana we mana wararemye भाई murakomeye ikaze tubahaye Autograph dono. mwansinye autographe hano मैं भी तुझसे मिलने के लिए nanjye nashaka guhura nawe musore nakumvishaho byinshi आगे क्या करना है ये जरा ahubwo mbwira ni gute nawe umuhatari kuko nawe uri umuhatari कई दिनों से कोई अच्छा काम करने की सोच रहा था अब मौका मिल गया Sasa hakuno, yaje amutaka sasa uwaje ataka uje yari umusitari aza ataka kuri umusitari इसलिए मैसूर आ गया अब मुझे सूरत kano kanya rero ngiye kuba nakora icyo nshoboye cyose hano muri Missouri kugira ngo mbe umuhatari अब आगे क्या yabagita Suriya भी बता दे। Ndi kwibaza nari nzi ko ninza muri Misiri nza mu muhatari, none nageze muri Misiri igikurikirana igiki byamucanze. इस राजा को रानी चाहिए। Umva, uko byagenda kose umwami aba akeneye umwamikazi ngo babane. Cyahiye. Rero ikindi gikenewe rero, shaka umwamikazi Iki nayo- umukira mwoshye. हाँ, चाहिए। आपकी रानी। Ah, uzi ko byari byo. कौन है? Mysore के राजा के लिए हरी भाई की Rero Misiri ikeneye umwami and only sister. kandi uwo mwami agomba kuzashyingirwa umwamikazi abamwita Citara. Chitra. Ni mushiki wa Hari, agiye gutereta umugore w'ikihebe, mushiki w'ikihebe uyu agiye gupfa pe. लापता हो चुके केसु भाई मिल गए। Mbega kuno. Hari भाई के छोटे Kesu yavumbuwe, arimo arasoma ikinyamakuru. News है भाई। Ese ibyo nsomye mu kinyamakuru, arangije bacana radiyo nuhisha si ikinyamakuru na radiyo urayizimya, uve muri radiyo. Mysore की जनता Amakuru meza muri Mysuri. के लिए खुशखबरी। Amakuru meza ku baturage mwese. Mysore की जनता के लिए आज एक बहुत बड़ा Amakuru agiye kuba yashimisha abaturage mwese bo muri पता केसु भाई की ibandi bita Gasori. FM radio भाई। Ryavumbu none se urabona ino radiyo ari igiti? मस्त फंडा है। Ryavumbu babona bamanitse mu giti. पता है, Ino radiyo so wayizanye kugira ngo tujye twishimisha. खाना खाते समय इसे Bityo rero tuzajya tuyikina buri ko tugiye kurya, uko tugiye kurya tuyikina, tuyicuranga, tuyicuranga. ये बहुत hot Iyo se urayizimya kuri iki kinyamakuru? कर पाए Umuvandimwe wawe yijwe turi kumurya. भाई की तेरहवीं होने तक हरि भाई का आता है Ati icyiza gihari ni uko Kesu yapfuye, गया है और वो bivuze ngo ubwihebe cyangwa n'iterabwoba ryahari naryo kuba ryahagarara muri iyi minsi 13 bari mu kiriyo cye. अपने बिल में घुस गए हैं, इसलिए 13 दिनों तक शहर में Aho bavuga ngo wamwishe agiye mu bwihisho, arebye Oya. abona ikigo cyamwishe kiri imbere ye, ni gute bavuga ngo yagiye mu bwihisho? Ntabwo babizi. तक नहीं रहेगा, खुशियां मनाइए। Reka tuvuge ko muri uyu mujyi wacu agiye kuboneka amahoro basi mu gihe cy'iminsi 13 bari mu kiriyo. Enjoy. Reka tuba duserebura, ni kuri radiyo byaramuriye. Ikigo cyagiye kwihisha gute kari kiri mu nzu iwanjye? Ntibyatinze. Entry का। Dore Citara, umupangu ukoze neza, mwana ukoze neza. Dore Citara nuriye. भाई, Ah. अगर सामने आ जाए तो तुरंत क्या? Uriya niwe mukobwa w'inzozi zawe bamubonye. जैसी नहीं रही। Ntuhatirize, ntujijinganye. वापस लौट कर। Genda umupropose, umwe mubwire ngo mbere umugore, sibyo? Genda. Ariko agiye gutereta uyu baramwishe tu. Hi. I love you. Binte, ndagukunda. Ikigo ry'abatara wumve, sasa wumve batara. Binte, ure wumve, binte. Hi. I love you. Ndagukunda ikigo eh. और I love you भी कह Ah, दिया। Nibwo duhuye, twahuye ejo. एक घंटे बाद Kano kanya utangiye kumpropose. कहूँ या कल कहूँ या एक हफ्ते बाद, Njyewe kujya mbikubwira inyuma aho kugira ngo nari narivuze. जब भी कहूँगा same feeling होगी। Ngenda narivuze ko nari narivuze, abandi bararivuga. Bityo rero वही कहता हूँ। ibyumviro byanjye mbishyize hanze, mvuga ibyo ntekereje byose. कौन हो बताओ? Hari भाई की Ese waba uzi umukobwa urimo urakinisha? छोटी बहन। Ndi mushiki wa Hari. Ah? Iryabandi se? वह लड़की नहीं है क्या? उसे Niba uri mushiki wa Satani, नहीं चाहिए क्या? Ibyo ntacyo bivuze, icya mbere ni uko uzaba umwamikazi w'ubuzima bwanjye. Ikigore kigusa. भाई, Haje hakuno. सामने कुछ भी कहने से जरा भी। Gusa ntabwo ujijinganyije yose uri kocora. आहा। Akwereka hakuno. क्या है? Basore rero, juice इधर दो। तुम तो बड़े mwejyanye mbabwire. तोपची हो ना। Ubutabera murabuzi. Bag लो। जब शराब अंदर Ubutabera ni ukunywa inzoga ugasinda ukamera neza. जाती है Oya. तो इंसान अपने कंट्रोल में Ibyo bikora abantu babuze roho, babuze esanse. बिल्कुल नहीं रहता, इसलिए मैं इससे दूर ही रहता। Iyo umuntu anywera alcohol aba ameze nk'umuntu abuze intekerezo. वो छोड़ो, वो जूस दो ना यार। Rebe baje hakuno bamupaza ka juice ngo yinywere. Girlfriend बहुत पसंद करती है, तुम्हारे बारे में बहुत फील करती है। Umushikobwa dukunda nawe akunda ji nka gutya. Kuki mwebwe abakobwa mukundana mudakunda ji? लड़कियों की हमदर्दी पे हम तो Abakobwa bakunda ibintu nk'ibyo ngibyo nk'urugo n'inkundo urimo urazana ngo dushaka kubyumva. भी से हैं, हम जहाँ से गुजरते हैं लोग Kuki gute abantu niba ushaka kuba nk'intare mugomba kurya nk'intare? Gute dushaka kuba nk'intare tuzarya nk'abakobwa? हमारे पैरों पे गिरते हैं। हर एक इंसान Abantu muri mujyi wose baratwaramira bakadukora ku birenge. Hey, ujya urya nk'intare. अपने बाल बच्चों के लिए पैदा करने वाले माँ बाप के लिए Iteka umugabo ari we wese akora neza, agakora cyane kugira ngo ashimishe ababyeyi be. शादी के बाद अपने पूरे Mva amagambo. परिवार के लिए, Nyuma yo kugira ngo nyuma yo gushyingirwa अपने संसार को पालने ahita agenda akita ku muryango we. के लिए और उन्हें जायज हर खुशी, Wumve. उनका भविष्य सुधारने के लिए मरते दम तक हमें उनका गुलाम None ndebera buri mugabo uri ahangaha yaje kumucakara w'undi mugabo. बनकर उनकी खुशियों के साथ Nta na rimwe ajya afata umwanya ngo agende ahereze umuryango we ibyishimo. अपने आप को भी देखना पड़ता है और उन्हें छोड़कर We icyo azina kwitekerezaho akarya nk'intare, kuko kamera nk'intare nibwo mubivuga. अपनी जिंदगी का रंग रूप बदल कर मैं ही सब कुछ हूँ। Ese abantu babaho kubera mwebwe, bo babayeho bate? मेरी ही खुशी Ese basomye mubatekerezaho cyangwa mwitekerezaho mwebwe ubwanyu mwenyine? सब कुछ है। ऐसी सोच जो रखता है उसे एक ना एक दिन तो उसके करने की सजा मिलती ही है। Ese basabaho umunsi w'igihano, basi umunsi umwe? बाद में हमेशा जुबा पर गोविंदा का नाम रख के Bakavuga ati igihano kimwe cyabayeho, tujye guhana cya cyaha cyabayeho, उसी की माला tugiye guhana mu izina ry'Imana Vishnu, जपते हुए और आखिरी जगह उसी के चरणों duhane abantu batakoze inshingano zabo में है। mu minsi ya nyuma. ये सोचकर वो खुद को Urumva byarangira bite? Living legend Ugasanga upfuye utari kumwe n'umuryango wawe, mutaranishimanye, ntacyo ufashije. बना लेता है। Abakora ku mitima. आते हो तो तुम कहाँ हो, किस Ubwo mwasaga ahangaha rero, हाल में हो, कब लौटोगे और आओगे भी या नहीं, पता नहीं, जिंदा भी हो कि नहीं, ये टेंशन। Mwembi mwenyine icyo mwari muhangayikishijwe niko mwabaga muhangayikishijwe n'ubuzima bwa bosi wanyu. लोग लेते हैं, एक तो तुम्हारी माँ और दूसरी तुम्हारी पत्नी। Icyo mwagombye ko muhangayikishijwe cya nyacyo, mwagahangayikishijwe n'ubuzima bw'umugore wawe, देखा है इन bwa mama wawe. दोनों का दिल कैसा होता है? Muvuga ati se Mana batubuze, ntabwo imitima yabataka barabyumva koko mugani. सच कहूँ तो Dukora muri kimwe kimwe hano kubera iki kandi dufite umuryango? हम जिस दिन लड़े थे उसके बाद Ukuri mbabwiye ni ukuri, आज हमारी यहाँ बातचीत हो रही niyo है। mpamvu ndimo mbaganiriza aha ngaha. अब तक हमेशा Ibyo guhora murwana buri munsi Busy rene- ngo murahuze mutita ku miryango yanyu. बच्चे कितना मिस कर रहे होंगे। Uzi ko mutajya mubonana n'igihe cyo kuganira n'abana banyu? इस बात को जरा सोच के देखो। Ibaze uburyo iki abana banyu bakumva bakumbuye. सुबह निकलने वाला सूरज अपनी जगह डूब जाता है, Izuba rirasa rikongera rikazima rikarenga. लेकिन तुम लोग इस Umwana we arareba aho rirengera buri munsi, Tubahe ke- avuga ati papa azaza, papa azaza. कहने पर किसी Mwebwe icyo mukora, उठाना है, हरी muhora भाई mukora imirimo ya Kristo ntahari. के कहने पर किसे मारना है, day Ijoro n'amanywa Like- nimuryama nimwiyorosa, बस यही सोचते रहते हो। muhangayikishijwe no kujya kwangiza ndetse no gukomeretsa abantu mubatera ubwoba. Barabyumvishe ariko uko nibyo. बाहर के Ibyo लोग biriya byose ni ukuri, bisa naho bifite ingo n'abana. तुम सब लोगों को क्या कहते हैं पता है? Ese mwamuzi ukuntu abantu babita? Rowdy, गुंडा। Abantu nko babita Fungi. amabandi, ibigoryi. बाहर के लोगों के सामने अपनी दादागिरी दिखाकर Mwakubitara uko mushaka, किसके कहने पर किसकी जान लेनी है, yewe mwakicumura uko mushaka, कब किसके हाथ से मारे जाओगे, यही सोचकर mwana baho basi mudahinduka. Tension से मरना है या फिर अपनों के Ariko namwe mujye mwibuka ko umunsi umwe muzicwa. साथ खुशी से जीना मरना है। Ese basi mushaka ko umunsi muzicwa niyo mwana apfa umuryango wanyu uzasigara mu mahoro? सोच लो, लेकिन नहीं Tekerezeho. नहीं सोचोगे। सॉरी यार, Uko emotion uko byagenda kose muba mugomba kubimenya. में ज्यादा ही बोल गया, चलता हूँ। Nta marangamutima nzanyemo, ngereka nigendere. Ese bakomye akantu? अब मैं जाकर सुकून से सो Byakaro kanya kuva mbabwiye icyari kiri ku mutima, जाऊंगा। ubu ngiye kugenda nsinzira amahoro. अगर मेरी बातें गलत लगी हो तो कभी भी Niba ibyo mbabwiye ari bibi, आकर मेरी गर्दन muze munyice uko mushaka, ngiye kuba niryamiye. इंसान बनकर Ariko nzi ko ari mukuri, जीने की कोशिश करना। basi muzagerageze bwa rimwe mubeho nk'abantu, barakubaho nk'inyamaswa. Yabakomye ahantu. क्या हुआ बोलो? Mwashaka kuno Chitra. Iriya minsi 13 barimo babara mu rugo rw'uyu mugabo, batangira kugumura amabandi. Chitara araryamye, Chitara ari mu cyumba agenda bahamagaye ryabandiriza mu kwande kwa hari. Umva, ari mu cyumba se, ari mu cyumba kimukubise pasi. Urebe Chitara ari hano, abona ya boga yari yamutetaga ku manwa, ndapfuye. Back door entry हाँ? No, Winjiye unyuze mu muryango nyuma mu idirishya. Love door entry. Oya, urukundo nta muryango rugira. तुमसे कुछ बात करनी है। Ndashaka kuba naganira nawe, niyo mpamvu naje hano, ngaho mbwira. Please. Nyine nk'ibisanzwe, abona akunda nk'umukobwa. Umeze nk'ibisanzwe, ayiwe, ahishaho nk'ibisanzwe biki? Actually, Nk'ibisanzwe, kumbe uri hano niwe uri guhuha, wamwitera ukagenda, arongera abona inda y'abantu. Actually what? Agishwara ibiki nyine, ndabona bisanzwe barahuha, ikigoryi gihamyamo, barongera nk'ibisanzwe. तुम मेरी कमर देख रहे Uri muri kwitegereza ku nda hanjye? Oya, wowe nta nda yawe nitegerejeho. हो, तुमने मेरी कमर Kandi nabigureba ngo ntabwo wabikoze. खाना नहीं देखी मैंने। Oh, nakubwiye se njyewe? मेरी कमर देखी है। Ntabi wabikoze, oya. बात क्या है वो बताओ। Ikibazo ni ikihe? वो भी lip Nshaka kugusoma. एक घंटे तक। Basi nk'isaha imwe. और दे दिया तो? Uvuze ngo iki? कर दूंगा। Lips 1 hour lip lock. Nshaka kuba ndi ku minwa yawe basi nk'isaha imwe, ndaguhereza 300,000. टूट कर जमीन पर गिर जाए। Icyaba cyose nta kibazo, n'ijuru ryagwa ari ku minwa yawe ntabwo ndaza kuyivaho. मुझे पूरे एक Nshaka gusoma ku minwa yawe nk'isaha imwe basi. Ntibishoboka? Yego. तो तुम अपनी Okay, sawa, aho kugira ngo ukomeze gusakuza ngaha, reka dushyiremo akaradiyo bacuranga akaziki urebe. Umukobwa disi yaremeye ikigoryi, basi babashe kuba babyinamo aho kugira ngo akomeze gusakuza. Cyiza kumwe ewana. गौर से Oya zakuno. आपसे एक important Musa urgent sabe mwicunga के बारे में मुझसे हाँ birangiye mushiki wawe afashe umwanzuro w'igitaraganya agiye gushyingirwa ry'abandi ireba bande के बारे में cya kigo cyaje gutungwa cyaje arabyumva arabateranyije Ha! 3 hours का fighting game खेलें क्या? Chitra भैया Rayakure Chitra muvandi akigore kizana kuno we wice wivune ntuzongere kwegera umuvandimwe wanjye ukundi बहन को साथ लेकर घूमूंगा तो तू क्या उखाड़? Neza uzamwirongorera eh. Hari Hari भाई Njye bangita Hari. तो क्या हुआ? तू Niba uri Hari se bitanga iki? क्या हूँ Surya भाई। Niba uri Hari nanjye bangita Suriya. Agikobagana sasa urebe byari byatuzi ngo nakora urebe tu. Ubwibone amutera akantu k'ubwibone rero ayayayaya ndibona rata aranyanduje we. और को जानने वाले हर एक शख्स को Abantu bazi imbaraga zanjye एक एक करके वापस भेज देता हूँ। Mwese nzabafata mbavane muri misoro mbavane ahangaha nawe nzakohereza nguvane muri misoro ngusore we arangije barafatana ni akazingo. अगर आपने इन पर Vandi. तो मैं अपनी जान दे दूँ। Bimubaza Surya मेरे aho kugira ngo umwice basi bari ngewe wice. भैया मेरे लिए सब कुछ है। Muvandi Suriya uyu ni umuvandimwe wanjye mureke भाई arebe. मैं ये बात आपसे भी कहती हूँ। Kuba umukobwa amenya ko bamwemera 300,000. Surya के बिना मैं नहीं Ntabwo nabona afite Suriya 300,000 ni byinshi. Ntibyatinze uyu mugabo भाई nta kintu yemerewe kuba yakora mu gihe cy'iminsi 13 cyane mu kiriro. हमारे गैंग में काम करने वाले एक एक करके जा रहे हैं भाई। Abamambura muri genge yacu batangiye kuvamo umwe ku wundi bigendera. Sasa biko bareba babigishije bati mwajye mwita ku babyeyi ku miryango yanyu bite. कुछ करना पड़ेगा भाई। Ese dukora iki? Kartik है। Kandi impamvu nyamukuru ni ukubera Kartik ने सबके ऊपर अपना कंट्रोल कर लिया है। Arimo arakoresha buri umwe ahangaha amubwira inzoga zidashinga। अब हरी भाई का नाम सिर्फ नाम बन के रह गया भाई। Bidatinze izina rya Hari riraza kuba ryibagiranye. Amabanda atangiye kugenda amucika imwe ku wundi. मेरे जान से प्यारे छोटे भाई को Kartik yishe umuvandimwe wanjye mutoya. और उसे खोने के बाद मैं हर एक दिन ज्वालामुखी जैसी आग Kuva icyo gihe nabura murumuna wanjye buri munsi mba numva hari umuriro urimo urantwika muri njyewe indani. इंतजार है सिर्फ उसकी मौत के Icyo countdown ntegereje ni kimwe ni kugira ngo iminsi ye y'urupfu irangire. मेरे भाई को मुझसे छीन लिया मेरे Icyo cyo kirangire. Business को चौपट कर दिया मेरी इज्जत Umuginga wanyinjira mu muryango akangiza bizinesi z'umuryango akangiza icyubahiro cy'umuryango. दिखाऊंगा। Nanjye nzamurangiza. क्या होती है उसे दिखाऊंगा। Nzamwereka. मेरी खामोशी जितनी साइलेंट है Isura y'urupfu bazahura tuza silent होगा। Kuko igihe cyanjye cyo kwihura kizaba ari akaga. Sir आपका इफेक्ट Nyakubahwa भी ज्यादा नहीं हुआ है। उन्हें मेरा नाम ni ibyo babwiye byabakanze। नहीं बताया क्या? Ntabwo babwiye izina ryanjye se? उन्होंने आपके नाम पर ध्यान नहीं दिया sir. Ntabwo barenze limite mbese ntabwo they not pay attention ntabwo ba paying attention mbese ntabwo icyo twabwira ngo babyumvishe. चाहता ये फैसला मैं पहले ही फिक्स कर चुका हूँ। जो मैंने शुरू किया उसे Ntabwo bazi impamvu nafashe umwanzuro wo kuba nagaruka muri uno mujyi. आंखों से देखने और Nyuma yo kubona no kumva कानों से सुनने के बाद ibyo natangije बोल पाएगा। हाँ तो ऐसा ntibazigera babasha kubagirwa izina ryanjye. क्या कर लोगे? Ese uzadukora iki uzakora iki? पर मैं समझाता Ubaje ikibazo cyiza reka ngusobanurire. निकाली तो तू मर जाएगा और अगर बात करना Nifata iyo mfashe imbunda urapfa. शुरू किया तो वो Ariko bigeze mu biganiro जाएगा। किसी को मारते nabwo ndakuganira ukagenda uri gukina filime समय wumva ikigoryi। मेरे हाथ से क्या हो जाएगा किस पर क्या कहे Ubwo rero hagati y'aho ngaho ntabwo nzi icyo nzakora n'uwo nzagikorera जाएगा। Ariko icyo nzakora cyose uzaba ari akavuyo. अलग बात सुनाता हूँ जरा सुन। सड़क पर एक कुत्ता Hari ikintu mbabwira. चलते हुए जा रहा है और उसके Umunsi umwe imbwa yarimo iragera mu muhanda ठीक सामने से एक बिल्ली आ रही है। Yarimo iraturuka ku ruhande rumwe rutandukanye n'urwo injangwe yaturukagaho। तो तू क्या सोचेगा? बिल्ली रास्ता Murakeka byagenze bite? काट गई सोचूंगा। Uwo munsi imbwa yahuye n'umwaka mubi pe. इसे Oya wibeshye. ना अब इसी का Ahubwo umwaka wahuye na ya njangwe. उल्टा सुनाता हूँ जरा सुन। Ibi nzongera mbabwira umunsi umwe पहले बिल्ली रास्ते से भागते हुए kuko injangwe गई और उसके पीछे कुत्ता भागते yarirukankanywe pe. हुए गया। तो Icyayirukankanaga inyuma yari yambwa. भगाया होगा। No None se iyo mbwa yirukankanaga injangwe ni twebwe cyangwa wowe uri iki? इसे भी कहते Urabeshya. हैं ना। Ahubwo iyo njangwe yafashe risk. पता है या कुत्ता कौन है? Ese mwamuzi iyo mbwa ari kuvuga iyo ariyo hano? मैं हूँ। Njyewe ndi imbwa. Abana bakoma amashyi. करना बहुत ही रिस्की है और मैं जिसका पीछे Ikinye nanjye ushyize ubuzima bwawe mu kangaratete. करता हूँ वो उसके लिए भी रिस्की है। मैं सूली Ndakwirukankana पे लटका दूंगा। nkanakumanika muri rubanda aho bakubona bose. Ikenge kirica kiyise imbwa bakoma amashyi. Ebe uyu kugenda umunsi ugenda gutwara yigeze umwe mu bapampa hakuno mu minsi 13 azi neza ko ntawamukora ntaki mbese nta n'urwara muri minsi 13 cyane mu kiriyo. 0055 Kujyana mu rugo asanga ikigoryi kibe cyaba cyagiye mu buriri bwe aba mu masira cyo kirimo ajya. Yaje kwa muganga. जाएंगे। Abakobwa mo mugiye hanze rebe. क्या problem है doctor? कमर में थोड़ी मोच Ikibazo ni ikihe? Oya, ameze nabi. जगह बिल्कुल ठीक हो Ndimo जाएगी। ndashaka ko namubonera umuti. मुझ में irritation Umugore भरा है w'umuganga njye mfite ikibazo cyanjye cyihariye जिससे सिर फटा जा रहा है, पूरी तरह पागल। Byose biba mu mutwe, numva ngiye kuba nasara. इन 13 दिनों में मेरी टेंशन कम नहीं हो। Sinzigera mbona amahoro mpaka Okay. iminsi 13 irangiye, dogiteri we. उसके बाद जिसने मुझे Umunsi umwe nzaruhuka target किया है उसका ni umunsi nzamaze kwica umuntu. ही मुझे आराम। Uwo muntu wakinnye nanjye ako kanya wakinnye nawe arinjira. होगी क्या? Eh, तुम umeze neza se? पर ध्यान मत दो बस। Ah, uyu mutekerezo w'imbwa ameze neza. अगर धन दौलत चली भी जाए Ah, nta kibazo. कोई फर्क नहीं पड़ता, मेहनत करके भाई फिर से Niba twabura imitungo dutunze Malinge. ariko boss agihari tuzongera tubone iyindi. जान चली गई तो सोचिए क्या होगा। Icya mbere ni uko boss atapfa, ibaza aramutse apfuye we. इसे Ye, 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 ye. जिस किसी ने भाई को टारगेट किया है, Apfuye ninde wundi wapfa? छोटे की तेरहवीं होने के बाद उसे नरक दिखाने के लिए Boss niwe muntu wenyine ugomba kuba wahangura n'akababaro akakihanganira, urakomeye. करना पड़ेगा। Ariko nyuma y'urupfu rw'umuvandimwe wawe, nyuma y'ikiraro cy'umuvandimwe wawe, so at the end of the day ndakeka hari umunsi uzaba irangiriyeho kiramunnyega. सारे tension side Sajya avuga ati boss ihangane basi nubwo ukomeye mu kuntu byose ibizazane birimo bikuzira, uri umugabo wo kwihangana ibizazane ihangane, ariko nyuma y'ikiraro cy'umuvandimwe wawe umunsi uzagera byose bibi. Full bottle लगाकर Rero ibintu byo guhora uhangayitse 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 आराम से सो जाओगे ना। bishyire ku ruhande wiryamire neza utuze utekanye. At least body pain तो कम हो जाए। Ntutume basi umubiri ukomeza kukurya, Ega. uburibwe bw'umubiri bugende ku munsi umwe usaba umwe urangize ikikuzengereje. Byatinze yaramuzonze aza kunywa amayoga muvandi. देखकर लगता है बहुत जल्दी ऊपर जाने वाला। Ese vuba aha ngaha hari imperuka ihari? कर मुझे भी ऐसा ही Mu gihe ko ari kunywa nk'aho imperuka igiye kuza. हम ही तो देखेंगे। सही कह रहे हो, मिलजुल के संभालेंगे। Kaje ikigoryi wivuga ku mwishywa wanjye. लालच Barimo baranywa inzoga byabacanze, bari gushakira ibisubizo byabo, ibisubizo by'ibibazo byabo mu nzoga. पर मूछ और फ्रेंच का दाढ़ी रखना ही काफी नहीं हो, Rebe दिमाग भी चाहिए। पूरे मैसूर में अपना टेरर फैलाने के बाद naketse ko muri no misuri yose njye uteye ubwoba urimo. मन करता है कि उसे कच्चा Gusa atari karitike uriya muginga waje yanziye अरे दिन रात उसके bisa naho ari kugira icyuma ku ngoto. दिमाग से कोई plan बना। Wihangayika ko umunsi uzaba umwe Karne icyo turi gupanga kizaba cya nyacyo. वालों का इतिहास गवाह है। Nabizi uwo munsi amateka azabihamya we. बनकर आया है। Iki cyabaswe n'amateka. आएगा। छोटे की Kariya gasore kazahura तेरहवीं तक वो यही n'ingaruka z'ibyo kakoze. कुछ नहीं कर Mwe muretse iminsi 13 y'ikiriyo cy'umuvandimwe wanjye kivemo nzakwereka kwereka. Urebe hano hari icyo bashaka gukora cyo ni igipampe आराम से gake mutuje. ना तो वो कमीना उठ जाएगा। Nimutera urusaku cya kigo kiraza gukanguka. पर लेकर जाना होगा दिमाग। Reka tugende gake gake silently काम biraza kuba neza kurushaho. करेगी। इतिहास गवाह है। Nimugenda mudakoma ibyo tugiye gukora biraza gucamo. में डालो रोमियो आ जाएगा। Mutegereje ibyo modoka tugenda. Barangije imodoka barayisunika banze no kuyatsa ngo atabyumva niba ari inde. Byatinze hariho baje hakuno ndetse aba ari hano dore ukuntu bambaye. Hare Krishna Hare Krishna Krishna Krishna. Abari hano gusenga bagiye hasi hejuru. Oh. Nyagasani Krishna. Jewe ramaye story rwa rusengero runaka azi indirimbo yabo basenga ni Alleluia men Alleluia men Alleluia men Alleluia men. Bana bati araboke Krishna. Hare Hare. जय हो वृंदावन बाबा की। Ura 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 aho padiri bitanu aje kwa padiri. दोनों भाई Bite bite. हो क्या आज दोनों साथ Umuvandimwe wawe yatuvuyemo ntabwo tukiri kumwe, imbaraga zanyu zarashenyutse. भाई को बहुत Muri iyi minsi hari ufite ibibazo byinshi, ठोकरे ने ibibazo ufite bigiye kunsaza. कल बना कर रखा है। Eh, bigiye kunsaza. ये आपके पास आया हूँ बाबा। Niyo mpamvu naje hano iwawe. खुशियाँ होती हैं वहाँ दुख भी Hano waje haba ibyishimo ndetse haba n'agahinda. Maintain करना चाहिए तभी जीता। Ntabwo tuzi icyo tugize ibanga ngo ni iki. यहाँ का जो Bizarangira ibyishimo bibaye intsinzi. Uwo baje kureba hakuno ukuntu avuga. Silent में रहने की वजह से वायलेंट हो गए हो तुम। Ariko muri iyi minsi ngo nta rugomo ntukibaho. इस समय तो भगवान भी तुम्हारा साथ नहीं देगा। मैं क्या करूँ? Kano kanya rero niba ntacyo yifashe n'Imana ntacyo yagufasha. Ibaze ko Imana yayo ibategeka gukora urugomo. बीवी बच्चों को छोड़कर करने चले हो? किसी Umuryango warawibagiwe, urangije ujya mu biganiro. और मुझे बचा। Ubagira ikintu mfasha mwana, ntabara mwana. Pluto की साधना की तो फिर वो दो हिस्से, Muri nabo bumbe. क्योंकि Pluto day के Sinzi ukuntu nakubwira ukuntu bimeze. में ज्यादा पावरफुल बन जाता है। तो फिर अब हमें क्या करना चाहिए बाबा? Rebe. टूने तक वेट करना पड़ेगा। Mva mutegura ibirori twikira aba nijoro, oya bisaba ari nijoro. सारी तैयारी हाँ। आपसे Mwateguye? मिलने के लिए लंदन Oya. से कोई Oya, mbere yuko dutegura hari abakire bavuye mu Bwongereza. बहुत बड़े क्लाइंट आए हैं। Baravuze bashaka guhura nawe. ओह, Ah, बड़े लोगों को मैं mubareke baze. इतना ही नहीं, Nkunda abakire. Lollipop भी बहुत पसंद है। Nkunda n'ibyo bazana kagabano. जाओ। Gende mubazane. नमस्ते बाबा। नमस्ते बाबा। Uraho padiri gitanu. London में सब खैरियत तो है सब ना? खैरियत है Buri Baba. kimwe kimeze neza mu Bwongereza. Jagdish दान Wese wanjye rero CEO जी बहुत बड़ी money ashaka kukubona ari hano. Deal की बात करने के लिए आए हैं। Hari deal akuzaniye isa naho ari amafaranga menshi. या तो Amafaranga. Car में टाइम क्यों वेस्ट करें, चलो। Kuki turi guta igihe akagabo? बारे में नेट पे देख चुका हूँ। छी छी। Nari gusomyeho byinshi kuri interineti. बेकार लोग Tubyirengagize. कहते ज्यादा कर। Baravuga cyane kuri interineti Baba ke za YouTube. अच्छी जगह देखी है। Ese hano hantu niho usengera abantu bagafashwa? ओह, Yeah. एक ही जगह पे पैसा मिल गया। Aha hantu niho hantu hose bibera, niho bibera abagabo. अभी स्वामी लोग, भगवान लोग और साधु लोग दक्षिणा की मांगते हैं। इसीलिए Ese kubera icyo abapadiri mutajya mukunda kwaka imfashanyo cyangwa se कि वो popular inguzanyo हो जाए। Kugira ngo ube icyamamare? Don't mind. Niba ntacyo bigutwaye. आपका बॉडी लैंग्वेज देखकर आप मुझे लड़की लग रहे हैं बाबा। मैं तुम्हें Ewe. बोल रहा हूँ क्या, मैंने अपना सब कुछ त्याग कर। Sasa hakuno wumve, yaramumenyereye nawe If you wumve. Don't mind, Ntacyo bigutwaye. Body language देखकर Ihangane reka gukomeza kuvuga mu mvugo z'abagore, uvuge nk'abagabo. Mujye larki- Ubundi tuganire wumve. मैं तुम्हें वो Nubwo nsa nk'abagore, कुछ त्याग कर इसी रूप में ढाल लिया है। Ariko nyine twatambye byinshi wumve i Kigali. Sentence मुझे अच्छी लगी। Thank you. मैं करोड़ Ndabizi ko ari ibyo uri kwikoresha. रुपए आपके आश्रम को Ndakeka icyo cyerekeye inkunga ndaguha miliyoni 1. 911000 ये आपका mobile Amuhereza nimero wumve. Number है। नहीं, ये मेरा account. Wumve sasa wumve hakuno yitonze mwihangane gaso bibaze. Thank you. मैं करोड़ रुपए आपके आश्रम Reka ngutere inkunga. को donation देने की सोच रहा हूँ। 911000 ये आपका Umva nimero. Mobile. 910232. Account number है। तो फिर Iyo ni konte yanjye, ni telefone oya ni konte. मेरे बंदे आपके साथ Uyu ntunyingirije. कर जानकारी के लिए Murazi ko muri kumwe आपके आश्रम के बारे में n'amaraporo एक रिपोर्ट मुझे ibijyanye n'imigenzo y'abana mu rusengero iwanyu. देंगे। ये खुश हो गए तो Nzabohereza amafaranga yanyu nta kibazo. पैसे आपके account Nishimira uburyo mwakiriye में ट्रांसफर कर दूंगा। amafaranga nzahita nyabahereza. देखता हूँ कहाँ कहाँ टच होता है। Reka turebe ukuntu bizagenda. Abaje kuba inote banamo gitanu umunsi akira fata gitanu cyawe. Scene का script, screen play, direction Ntabwo itinze mbaye director, ndandika, यहाँ तक कि एक्टिंग भी मैंने ndanakamera. की है sir. None umpaye gitanu mwana, uri muzima cyangwa? देखो भाई, जब मैं फिल्म स्टार्ट करूंगा ना Umva, तब तुम्हारे filime nibwo igitangira nikomeza nzakwishyura andi menshi. Crore दूंगा। बुरा मत मानिए सर। देखो, जो था वो दिया, अगले सीन में तुम्हारी जरूरत पड़ी। Wigira ikibazo nzakwishyura andi menshi ningukenera. Sasa bisa naho bazanye umwe ngo yigire nk'aho ari CEO wa kampani runaka ababeshyi. Uyu musore ategura ikigoryi cyanjijishije. अकेले मिलने का समय। Iki ni cyo gihe cyanjye Vrindavan बाबा को प्रणाम। Kugira ngo mpure n'Imana mu rwiherero. ये यहाँ क्यों आया ये बाबा? Ako kanya bari mu kintu mu migenzo bateguye yo gusenga no gupfumaguza n'ibiki, ako kanya gahita karinjira. Uyu muginga muri cyane turi. बाबा, हमारी सभी समस्याओं की जड़ यही है। Padiri, dore waduteje ibyago nguriya musore hanze. आश्रम से बाहर निकालिए। अपनी नजर का चश्मा बदलो, सब अच्छे दिखे। Iyo uhinduye uko usa abantu bakubona bitandukanye bakagaba. इंसान इंसान से मिले तो परहेज कैसा? Kuba umuntu bisaba ubumuntu. ये दोनों मेरे लिए बहुत ही खास हैं। Bose rero bari hano bose ni ab'ingenzi. आने वाले कृष्ण Ninjye watumiye ngo baze muri kino kirori. यहाँ पर बुलाया है। कृष्ण रात्रि? शिव भक्तों के लिए शिवरात्रि होती है। Uyu munsi nk'ubizabaho icyitwa Shivatri. तो कृष्ण भक्तों के लिए कृष्ण रात्रि। Aricyo kirori cy'abizihiza abayoboke ba Shiva ni za mana zabo. Uyu munsi rero tugiye gushenga Krishna, baramwita Krishna Ratiri. You please arrange accommodation. Bakobwa mutegura aho gutura. बाबा, वो बात नहीं है बाबा। Break time. ये क्या है जो पैसों में बिकता है? Ntibyatinze babahereza amacumbi bajya kujya bakorera ibisa byagenze bite? को परेशान किया। Ese utunguwe nuko ndi hano? अगर गलती पकड़ ली जाए तो बात पलट देते हो, इतिहास गवाह। Erega iteka tuzi ukuntu umuntu ahindura topic iyo asanze amakosa ari aye. है। तुम्हारे रूटीन टॉर्चर में रुकावट ना आ जाए। Rero ntabwo nshaka kwangiza kino kintu twajemo. ऐसा सरप्राइज था। Gusa nabatunguye nyine. को कृष्ण रात्रि के सेलिब्रेशन में हम Ntabwo nawe namutumiye aza mu kirori cya Krishna Ratri. आते ही festival start. Mu kanya gato araza ko bari hano, nyagasani. मणि है। Nagamani agiye kuza hano. मेरी रखेल को यहाँ खींच लाया, इसका मतलब Nagamani nagera hano wihangane basi. लड़का नहीं है। मास्क लगा कर रखना। Ufata isura yawe ujye uyirebesha hasi, kuko uyu ni umwana n'umuhanga kukurusha. Niba yatumiye mu kirori nk'iki ngiki wajemo, ari watumiye umuhanzi mukuru twiga kurusha abandi, bivuze ngo arakuyoboye. Ntibyatinze, abaje mu kirori rebe ni ikirori cyatewe inkunga nawe na Karitike, ndetse ngo atumiye n'uwita Nagamani. Dore wagacwe, dore imigenzo yo gusaba, yo gusenga mu birori by'Imana zabo. Padiri Gitanu, में ये भजन कीर्तन तो कॉमन बात। Gusenga n'imigenzo ni ibintu bihora biba. Vrindavan बाबा के Ariko iki kirori cya Krishna में कृष्ण रात्रि का ntabwo celebration cyakabaye nk'imigenzo isanzwe no gusenga bisanzwe. हार जैसा होना चाहिए। Wagize akantu kadasanzwe ushyiramo. ये आश्रम है या Uyu musore ari mu biki? नौटंकी करने? Imigenzo yose iba kimwe, nta kubeshye. Case तो जरा देखिए। Reba kuko arimo yivugisha. रचना है। Niba ashaka itandukaniro se, तो कहीं और जाने के लिए कहीं yajya akajya ahandi atari hano. इस वृंदावन के होते हुए Kubera icyo ajya ahandi दूसरे आश्रम kandi ndi hano? बन जाएगा। Abagabo, खुशियां बरसती हैं आज के खास buri munsi ibyishimo biraba. हम रेगुलर से हटकर कुछ Kuki tutagerageza basi ngo dukore ikintu kirenze cy'uyu munsi? सारी कन्याएं जरा कोऑपरेट कर दें, Abakobwa mwese murahari, चल फट जाएगा babyemeye babyinamo और stage bagatwikamo. अगर तुम सब रेडी हो, Abakobwa bariteguye. Vrindavan भी ready. Niba mwiteguye mureke dukine. Babyinnyemo, ntibyatinze wera yatumye nawe yaziyemo Nagamani. Izina ryanjye bangita Nagamani. मैं हूँ beauty butter honey. Ati bashatse wangira ubuki. मैं हूँ beauty butter honey, अंग अंग में है Eh, eh. चाशनी। Ati umubiri wanjye wose गर्मी wose biryohera. दारू का क्वार्टर मैं हूँ जानी। Yewe no mu itumba चंदा बाटे चांदनी, nakwera kavura. इन्हीं सब के लिए मैं बनी। Eh, eh. जानी जानी तू है मीठी हनी, Oh. दे चखने दे टेस्ट तेरा और सुनी। नाटी नागमणि। Ati bangita agakobwa gashinze Nagamani. Chintamani. Ati uri umwana nzi Nagamani. नागमणि। Itsinzi Nagamani. सबकी चिंतामणि। Ati buri umwe basoma yampfukamiye. मामूली समझो ना तो मैं रस की बनी दारू। Ikibi cyarabirebye kikangamo. Eh, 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 muginga. दिखा दूं। Abakobwa bamugoteshe Padiri Gitanu. इस पे महर हो जाऊं, लाइफ को मैं संवारूं, दिल चीज क्या है उस पे तन मन भी अपना Ati icyo nkundira abafana banjye barankunda, nanjye nzabahereza byose mfite. उतारूं। आशिकों में तुझको मैं टॉप Ati ibintu byose nzabikunda birangiye umunsi uzabona umukunzi wa nyawe. सोने चांदी। Ureba ati izina ryawe ko ndihiga buri mpande enye z'igihugu, kuki nakubona? Eh, njye bangita Nagamani, bundi baranzi mwiza kurusha uko ubitekereza. नाटी नागमणि। Intsinzi Nagamani. Item मैं हूँ सोनी। Eh, eh. Yikanzemo eh ko Mana ya Debora atwika mbese, ni kwa kundi ujya mu kirori nyine uri umuhost wa danje, ugatumira ba bandi batazwi. Noneho njyewe wajemo nciriritse nkahita ntumira wenda nka runaka nyine w'umuhitinzi. Eh, uriya ni nkande ukabona nka shibaraje ha. है बूढ़े जवां सारे सब मेरे पीछे मर। Abashaje, urubyiruko bansariye. एक तू ही है ब्यूटी, बोले है सब दीवाना, एक और ये Ati ibyo ngibyo nzishyira kuri tatu, icyo cyo kirenga uwandi we mu bafana banjye. मना झकास स्वर्ग दिखा तेरा हुस्न अंदाज, तेरी जवानी है दारू का गिलास। Gitana aririmba. को भी जाऊं आजा मेरे पास। Ateka tumwemo नागमणि। Ubwanjye Nagamani पहला तू सनसनी। Nagukoma bibaye ngombwa. नाटी नागमणि। Inshinzi Nagamani. पहला तू सनसनी। Ndetse bibaye ngombwa nagukoma. Eh, eh, yikanzemo. आत्मा की शांति के लिए सच्चे मन से Abantu barimo barasenga ati reka dusengere roho ya Kesu ibeho mu mahoro, bisa naho ari umunsi wa nyuma w'ikiriyo. నమోస్త్వనందాయ సహస్రమూర్తయే సహస్రపాదాక్షి Abantu baje hakuno basoza ikiriyo. మే పిండం దదాతి సర్వదా. Barihanganye iminsi 13 y'ikiriyo ngo kirangire. Kartik lover Vaishnavi को Kartik yakikanye nta mukobwa चला गया है। Vaishnavi bavuye muri Missouri baragiye iki. हमारे छोटू को मौत की घाट उतारने वाले के दिन पूरे हो गए। Ikiriyo cya nyuma cy'umuvandimwe wawe kirarangiye. तैयारी करो, अब वही उससे निपट। Itegura tujye muri Missouri, tujye kurangiza inzererezi. Twagiye Kartik baje muri Missouri, ikiriyo kirarangiye, iminsi 13 bihaye ivuye mu nzira. Bino ni ibiki? Kwereka bakira amakuru ko arimo aracika kugera hano. Basanze icyamamare Rivado bagifata n'agataka kinanetse mwemuretse mwemuretse. भतीजे, हमें छोटू के मौत के sentiments Mwishywa wanjye, uzi ko umugingo wari wabipanze है, पर खेल कर कोई बच नहीं kugira ngo aducike, पाया। इतिहास गवाह है। ariko ntabwo yaducika. इससे पहले हमें Yarepanze ibintu kugira ngo azadushike, ariko kudushika wapi. इस केकड़े को मारना है। Mbere yuko twica kiriya kigoryi, tubanza tugendera, tubanza tumwice. लगता है तेरी धमकी से पब्लिक डरे, ये धमकी मेरे सामने नहीं। Ahari wenda rubanda babatinya, ariko njye ntabwo nabatinya. की सोचता हूँ उसे काट कर फेंक देता हूँ। हाउसफुल का बोर्ड लगा कर आया हूँ। Umwe wese uko yagenda asa ntamwica kandi bihagije mu urupfu akwiriye. Umunsi avuze neza se uratwitse. तेरे सामने खड़ा हूँ, Rero ni imbere yanyu कर रेस नहीं लड़ रहा हूँ। हिम्मत है तो ntabwo nihishe, nawe ufite umurava muze muhangana nanjye. बात नहीं कर रहा क्यों? Kuki mutuje? नहीं बचा, अब सुन ले। Ntabyo kuvuga mufite. इस सीन का डायरेक्शन मेरा है Kano kanya ino filime igiye kuba ni njyewe director और एक्शन मेरे छोटे का है। Bivuze ngo ino filime igiye kuba ndi kugira ngo njye akantu mbabwire. Sasa ngiye ngumva umugabo witonze umve. ए, बात नहीं कर रहा क्यों? Ko mutuje se? नहीं बचा, Ntacyo kuvuga mufite. इस सीन का Ino filime igiye kubera hano और tension ni njye director action मेरे छोटे का है। Bivuze ngo umuvandimwe wanjye uri hano inyuma niwe action star, agiye kubereka icyo aba ari cyo. Kumbe do byose bateguye, umusore yari yarapanze byose, yarabibonye arikanga. Ha, uwo twaba tuzi ngo yacitse aracyari yanadutegereje. We byose abashaka kubikora muri rubanda, ubwoba bwa rubanda ruvane mu mitima yabo. जिंदगी नरक की तरह Mu बिताई minsi 13 है आप शिकार nakotera uburakari bwanjye, सामने है। ariko bwa nyuma na nyuma भी करने के mbonye amahirwe. को खाना खिलाना चाहिए वो Wari ibiryo bikennye, ibiryo biri aho bidafite icyo bivuze. तू यहाँ पर डायलॉग क्यों दे रहा है? तेरे 10 Waje ukagira icyo ukora kugira ngo ukomeze aho ngaho uvuga amahomvu. लोग मिलकर मुझे 10 पंच मारेंगे तो उन 10 को मेरा Abagabo bawe bari kunkubita uko bishaka, सिर्फ एक ही पंच काफी है। baza bakarwana, ariko igipfunsi cyawe kimwe nyivanyemo n'uburakari cyabica bose. हम नहीं हुई ना तो कसम ऊपर वाले की, Niba mushaka gupfa, मुझे एक ही बार nahiye ku Mana, मैं दहशत का सीन दिखा दूंगा। nimunkubita basi nkababara cyangwa se शाबाश, bikagira binkora, ndakubamira. Universal fact है, जब सामना करने का सोचा Amagambo make rero, uwo ni umugabo wa nyawe kugira ngo umuke ngwino urwane. Burya ngo ntambwe imoka ngo inaryane, imbwa iryana ntabwo ijya imoka. Ugira icyo ukora kizima, utegereje ikibazo ukarwana. मेरे भाई को मौत के घाट उतारने वाले Niwe wishe umuvandimwe wanjye, यही नहीं गाड़ दिया तो मेरा नाम हरि भाई है। Bityo rero ngiye guhindura izina cy'umwicanyi. Mwereke.